abanyacyubahiro mwese muri hano, abaturage b'akarere ka Muhanga, abakristu b'i Kabgayi, kugira ngo twishimire uru rumuri twakiriye hano uyu munsi mu karere ka Muhanga, kandi dushimire bariya bana barutuzaniye duturutse mu karere ka Nyamasheke, dushimagize abana ba Muhanga barwakiriye, bakadutembereza hano tukarubona tukarwishimira, bakatucengeramo twese uko tungana. Dushimire abanyamadini basengeye twese turi hano, dushimire ruriya rubyiruko batanze ibitekerezo bikomeye, urubyiruko n'abana ndetse batoya bose, ibitekerezo bikomeye muri iriya ndirimbo y'urumuri. Dushimire abatanze imivugo, ariko cyane cyane dushimire nyakubahwa Intara y'Amajyepfo ukuntu yitanga kugira ngo intara iyoboye ikomeze ikore ibyiza byinshi. Dore uturere twose tw'intara bakiriye urumuri rutazima, kandi dushimire nyakubahwa umuyobozi w'akarere ka Muhanga ijambo ry'ikaze ryiza yatugejeje. Twakiriye urumuri, twakiriye twese urumuri rutazima, urumuri rw'icyizere, urumuri rutazima, umucyo twazaniwe ibihe byiza byo kwibohora, umucyo wasimbuye umwijima w'amacakubiri abanyarwanda twari tumazemo igihe kirekire, guhera ku ngoma y'abakoloni kugeza mu myaka 20 ishize. Urumuri twakiriye hano uyu munsi ni ikimenyetso cy'urugendo abanyarwanda tumaze gukora turi hamwe, tuyobowe na leta y'ubumwe mu nzira y'ubumwe n'ubwiyunge. Urumuri rw'icyizere, icyizere cy'abanyarwanda cyo kubaho neza, dutera imbere twese nta vangura iryo ari ryo ryose. Urumuri ruratwibutsa byinshi, ruranatwibutsa ubwo umwuka wera yamanukiraga ku ntumwa Yeruzalemu, mutagatifu akaziha imbaraga, akaziha ubutwari bwo kuvuga ukuri, ubutwari bwo kwamamaza inkuru nziza, inkuru y'umwami w'isi n'ijuru. Urumuri twakiriye none hano mu karere ka Muhanga rubamurikira amateka y'u Rwanda, rubamurikira amateka y'ahangaha turi, kugira ngo ibi byose byabaye muri ayo mateka bitera ubwoba, ariko dukuremo amasomo akomeye yo tutazabisubiramo na rimwe. Ahubwo duhere ku rugendo tumaze gukora muri imyaka 20 ubwo u Rwanda rwari rumaze kubohora, turebe aheza tugeze, turebe imbere, maze ejo hazaza hazabe heza cyane. Amateka nyakubahwa umuyobozi w'akarere ka Muhanga
yavuze mu magambo avunaguye cyane cyane hano turi Kabgayi ahakikije ibiro by'akarere ka Muhanga. Ni amateka ataduha icyubahiro, ni amateka arimo ibikomere byinshi cyane ku mubiri no kuri roho, ni amateka harimo amacakubiri yagirije abanyarwanda kuri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Ni amateka aho tubona abakoloni bageze mu Rwanda bafashe ibyari uburyo bwo kubaho imibereho y'abanyarwanda, kuko harimo abakire, kuko harimo abakene, kuko harimo aborora, harimo abahinga, harimo abahinga bakorora, harimo ababumba, harimo abayobora, harimo abayobozi. Ariko u Rwanda rwari barageze aho abanyarwanda babana mu bwumvikane, babana mu mahoro, mu mudendezo. Abakoloni bo baraje bacamwa abanyarwanda ibice, bamwe bitwa abeza, abandi bitwa ababi, kandi ku bushake no ku nyungu z'abakoloni. Abeza ejo bundi hashize bakaba ababi ejo hashize, aho baba ko ari babi ejo bundi, ejo hashize bakaba nibo beza ku nyungu z'abakoloni. Ntabwo bakoreraga inyungu z'abanyarwanda, bakoreraga inyungu zabo bwite. Ayo mateka mabi y'abakoloni dukwiye kugira imbaraga zo kwemera ko natwe twayagizemo uruhare rukomeye, kandi kuko abakoloni iyo bayobyaga abanyarwanda bakemera inzira yo kuyoba, ubwo abanyarwanda nabo bayobye babaga bakoze ikibi nk'abo bakoloni. Niyo mpamvu abanyarwanda twahemukiye inzira y'ubunyarwanda nyakuri, tugomba kwisabira imbabazi tukayisaba abanyarwanda. Uyu munsi iyo utoneshejwe bikabije, biba bivuga yuko hari ubuze uburenganzira bwe. Iyo noneho rero wowe uje ukavuga ko ari we muntu kamara, ko ari we munyarwanda nyakuri, abandi atari abanyarwanda, ubambuye ubunyarwanda, ubambuye uburenganzira bafite 100% mu gihugu cyacu twese. Yewe n'abanyarwanda bazaba abanyarwanda ejo hazaza batari abanyarwanda, bari abanyamahanga ubu ngubu, ejo bakazahabwa ubunyarwanda kubera abanyarwanda bafashe icyemezo ko nabo bemeye nk'abanyarwanda, nubwo hari abazungu bavuye i Kantarange tukabaha nationalite, bazahita bagira uburenganzira busesuye ku byiza byose by'u Rwanda. Ntaso abanyarwanda bo twabanye imyaka udashobora kubara, imyaka ibihumbi n'agahumbagiza turi kumwe, abasekuruza bacu bose ko bagiye babana turi kumwe muri iki gihugu, ab'intwari bakacyagura zikaba u Rwanda tuzi, ndetse u Rwanda rwanarutaga kure cyane uko rungana ubu ngubu. Urubyiruko muri hano, nta kintu kibi nk'ingoma mbi, ubutegetsi bubi bushora urubyiruko mu nzangano, amacakubiri, ubwicanyi. Ubutegetsi bubi bukoresha iterabwoba, ubutegetsi bubi bukoresha ibinyoma, ubutegetsi bubi bukoresha ibintu byose bishoboka, harimo amaradiyo, harimo inkuru mpimbano, harimo ibintu byose bishoboka. Mwebwe urubyiruko mwavutse muri iyi myaka 20 ishize, mugira amahirwe kuko mwavutse ku ngoma nziza
ku ngoma yubaha abaturage, ku buyobozi bwiza, kubaha igihugu, kubaha n'abagituye. Twabyirutse mu gihe kibi cyane, twabyirutse twigisha amacakubiri mu mashuri, mu bigo by'imirimo, aho udakurikije amacakubiri akaba ikigwari, uyakurikije akaba ngo niwe muntu ki, ahubwo ko ari igikoko, muntu ki uri amacakubiri mu bandi. Ibyo rero twagize Imana byaratsinzwe, ikibi cyaratsinzwe, ikiza kijya imbere. Ariko bikavuga ngo ubwo ikibi cyatsinzwe, mu rwego rw'imbaraga za gisirikare, mu rwego rwa politiki, ariko mu mitima y'Abanyarwanda haracyarimo byinshi, haracyarimo ibikomere byinshi, haracyarimo ndetse n'abafite imitima ikinangiye bashaka kuba bakoresha iturufu y'amacakubiri ashingiye ku bwoko kugira ngo bongere bacemo Abanyarwanda ibice. Nk'uko rero twamaganye Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda muri 1994, nako tugomba gukomeza kwamagana ikibi n'ibitekerezo bibi bishobora kuba bikiri mu mitima ya bamwe mu Banyarwanda, tukitandukanya n'abakoze Jenoside, tukitandukanya n'abakomeza guhembera amacakubiri. Iriya leta y'abatabazi yari Murambi hano mu karere ka Muhanga twarayamaganye, tuzahora tuyamagana, n'abayishyigikiye twarabamaganye, ariko muri bo hari abicujije, harimo n'uriya mugabo watanze ubuhamya, bicujije banga ibyo byaha bakoze, abandi banga gukomeza inzira mbi barimo bagana, kandi undi n'amaso y'umukabishinja akabyibonera. Nabo ubwabo Abanyarwanda bose babonye yuko leta y'abatabazi n'abari bayishyigikiye bari mu bwicanyi, bari mu binyoma, bari mu mwijima. Rero turi ubutegetsi bw'urumuri, ubutegetsi burangwa n'ubuyobozi bwiza. Dukomeze rero twamagane ikibi icyo ari cyo cyose, kandi dukure mu mateka yaranze u Rwanda, ibyiza byabayemo tubishyire imbere, tubigendereho. Abanyarwanda umuco wabo bari Abanyarwanda batabarana, bari Abanyarwanda bahana amazi n'umuriro, bari Abanyarwanda bahana inka n'abageni, bari Abanyarwanda baremera abandi mu gihe bakennye. Ibyo byiza by'amateka y'u Rwanda tubishimangire, tubigendereho. Ariko ibi byabaye mu mateka y'u Rwanda tubyamaganye ku mugaragaro, twitandukanye nabyo. Muri iki gihe ndetse n'uyu muhango icyo usobanura, twitegura kwibuka ku nshuro ya 20 Jenoside yakorewe Abatutsi, umwanya ukomeye wo kuzirikana amasomo ari mu mateka y'u Rwanda. Hari abacitse ku icumu rya Jenoside, dushimira umutima ubabarira bagaragaje. Hari abakoze Jenoside, bamwe muri bo babyicujije ku mugaragaro bakabitoza n'abandi, nabo tukabibashimira, kandi tukazirikana ko abarokoze Jenoside n'abakoze Jenoside babihaniye cyangwa se bakibihanirwa bose baraturanye, bose ni Abanyarwanda bagomba kubana mu gihugu cy'u Rwanda. Niyo mpamvu tugomba gufatanya kugira ngo inshingano zacu nk'Abanyarwanda twese dufatanye kuzuzuza, dufasha abacitse ku icumu kubaho neza,
ubona abacumbika, ubona amashuri, kwivuza. Ari nako dushima abanyarwanda bibwirije cyangwa se akabwirizwa na leta y'ubumwe kugira ngo bakomeze kuba hafi abacitse ku icumu. Kubana kw'abanyarwanda gushingiye ku mateka, ku masomo twakuye mu mateka, harimo ibikomere byinshi ku banyarwanda twese. Kwiyemeza gufatanya twese nk'abanyarwanda kugira ngo twomorane ibyo bikomere ku mubiri no ku mutima, niyo nzira nziza. Niyo nzira nziza nyakubahwa Paul Kagame perezida wa Repubulika y'u Rwanda yaduhitiyemo. Niyo mpamvu tumukurikira tukamushyigikira muri byose. Niyo gahunda ya Umunyarwanda yatuzanye. Ni gahunda yerekana inzira y'ubumwe n'ubwiyunge. Ni gahunda ibanisha abanyarwanda twese uko tungana. Ni umuti nyakuri ibibazo by'amacakubiri abanyarwanda banyuzemo. Gahunda ya Umunyarwanda duhamagarira guharanira ubutwari. Azira ntwari twizihije ku munsi wa mbere w'ukwezi kwa kabiri nk'uko bibaho buri mwaka. Tugaharanira ubutwari twihesha agaciro nk'abanyarwanda, kandi cyane cyane tukaba tuzi urubyiruko ruriho ubu ngubu n'uruzaza guharanira kubaho mu Rwanda rw'abanyarwanda twese, aho ibyiza tubisangira kandi abanyarwanda bakarangwa n'ubutwari n'ubwitange. Urusha abandi ubutwari akabajya imbere. Twakiriye rero urumuri rutazima hano mu karere ka Muhanga, urumuri rw'icyizere. Twese uko turi hano dufite umutima ukeye wo kwakira uru rumuri, ko ruratumurikira ijoro n'amanywa, ruratumurikira mu bitekerezo, ruratumurikira ku mutima. Mureke twese twishishe bugufi tubakire. Dusenge Imana y'isi n'ijuru, Imana y'u Rwanda, kugira ngo itwubakemo urukundo mu banyarwanda, urukundo rutuma amacakubiri atazongera kuganza mu gihugu cyacu. Kuba agaciro ka buri munyarwanda akaba ariko gahabwa intebe ahantu hose muri iki gihugu. Leta na Kiliziya dufatanye, ariko dufatanye mu byiza, kandi ubufatanye bwiza kubaho mu gihugu. Leta na Kiliziya dufatanye mu kubaka abanyarwanda mu bunyarwanda buzima. Abanyarwanda bagire roho zitunganye kandi ziri mu mubiri w'umuntu, umuntu ujya imbere buri munsi, umuntu ubaha abandi, akibaha, akubaha kandi agakunda igihugu, akiyemeza yuko habonetse ikibazo icyo ari cyo cyose yafasha abandi kubona igisubizo. Nk'uko ibyiza byose biboneka aho hose mu Rwanda, tuba tubifiteho uburenganzira twese nk'abanyarwanda. Tuzibuke rero mu kwezi kwa Mata haje gutembamo amaraso menshi y'abanyarwanda. Tuzibuke twiyubaka, tuzibuke tuzirikana yuko abanyarwanda twese dufite urumuri rutumurikira. Uru rwamurikiye u Rwanda igihe cyose, narwo rwatumye u Rwanda rutazima. Urumuri rutazima nk'uko babiririmba bariya bana dushima, ni urumuri rw'u Rwanda, urumuri rwawe, rwanjye, urumuri rwacu twese, urumuri rutazima
twubakemo icyizere nk'abanyarwanda, icyizere cy'abaturage b'akarere ka Muhanga, icyizere cy'abakuze, ariko cyane cyane icyizere cy'urubyiruko yuko u Rwanda rwacu rwiteguye kubaka imbaraga zose byasaba n'ubwenge bwose tugomba kwiharira igihugu cyacu, tukareba inyungu z'igihugu kuri cyane mbere y'inyungu zacu, tukareba inyungu z'abandi ko zireshya n'izacu. Niho uyu muhango twaje kwizihiza umunsi wo kwakira urumuri mu karere ka Muhanga, urumuri rutazima, urumuri rw'icyizere, niho uwo muhango uzakomeza kugira icyerekezo gihoraho, icyerekezo cyiza cy'abanyarwanda mu Rwanda dufite urumuri. Uko twavuye mu mwijima tuzasubira mu mwijima ukundi, twinjiye mu bihe byiza by'urumuri guhera muri myaka 20 ishize u Rwanda rubohowe. Turafite icyizere kandi twariyemeje twese uko tungana tuzahora mu gihugu cy'urumuri. Murakoze, murakoze.